cyane abahanga bazi gukora ibintu neza basa bibanda kudahusha intego. Barashobora gukora ibintu byinshi ariko ibo kabateguye baba bafite intego y'ikigenderewe baza birinda kuyihusha. Hari jambo Rick Warren yanditse igitabo akita izina ryiza cyane, yaravuze ngo ubuzima bufite intego. Chukua kitanda chako uwe na tabiri, chukua kitanda chako leta yaliyokulemea leta mizigo yako. Zamura amaboko Yesu. Haleluya. Ahibazwe Yesu Yesus. Yatangajwe ngo n'imbaraga ziri mu ntumwa, aravuga ngo ni mumbwire natanga iziye feza. Ni ikihe kiguzi nshobora gutanga kugira ngo naje mpabwe ku mbaraga mufite? Petero aravuga ngo fana ifeza zawe. Fana ifeza. Nimbaraga kicangwa babata hagati barababaza bati nimbaraga ki cyangwa n'izina ki byabateye gukora ibyo. Amen. Naho hari amagambo abiri tuganira. Ni zihe mbaraga zibatera gukora ibi cyangwa mubikora muri hezina? Turashima Imana kuba hano muri kino gitaramo Air Force mwagize neza gutegura umunsi wo kuramya no guhimbaza Imana baheze umugisha. Turashima ubutumire bwanyu kandi dushimira Imana duhaye uyu mwanya. Imana yagize neza ihabwe icubahiro. Turashimira aba bose babaye hano muri kino gitaramo, mwagize neza kuza gutarama. Ntabwo shidikanya muragabana, hari icyo Imana iza gukora ku buzima bwanyu, kandi n'icyifuzo kiri ku mutima turaguma tugisabe Imana. Imana ize guca inzira ikora icyo umutima wawe wifuza. Turashima ku bana b'abapastori mwagize neza, twari tubakumbuye rwose kubana namwe mu gitaramo cyane. Tubashimira kandi gutanga kino kibanza kugira ngo Air Force gitaramiremo. Icyo muzamenyaho abazatarama batari mwe nibo benshi. Air Force nimwe muzoza mu mubari muke cyane hano mu gitaramo. Mugize neza gutanga kino kibanza kugira ngo dukomeze tugihimbarizemo. Ntabwo dutinda ariko umwanya dukoresha ni umwanya w'ingenzi mwiza Imana yateguye. Tuzamura amaboko tutere haleluya. Haleluya. Ahimbazwe Yesu. Iri jambo abiga amateka y'igitabo cy'uzakozwe n'intumwa ngo nico gitabo cyonyine kitakozwe ngo bagishireho ngo bagisoze bavuge ko kirangiye, ngo kubera ko igitaramo cyari kigikomeje n'imirimo n'ibitangaza n'ibimenyetso bikomeje kugenda bikorwa mu bera. Ibigenda bikorwa byose biza bigenda bije ku zindi mpapuro zikurikira kiriya gitabo. Ariko mu gihe cy'intumwa bakoze ibintu bashingiye ku bintu bibiri bikomeye, ari nabyo bazize byabateye kujanwa mu nkiko no kubohwa ndetse no gupfa. Bibiri gusa. Ubundi hakorwa ibintu byinshi, hari iby'ingenzi cyane abahanga bazi gukora ibintu neza basa bibanda kudahusha intego. Barashobora gukora ibintu byinshi ariko ibo kabateguye baba bafite intego y'ikigenderewe baza birinda kuyihusha. Hari jambo Rick Warren yanditse igitabo akita izina ryiza cyane, yaravuze ngo ubuzima bufite intego. Kuko intego nico ubundi intego nico gikorwa nyirizina kiba kigenderewe kuba gitekereje. Imana itekereza umuntu yamutekerereje gusa ko igomba gushiraho umuntu wo kuba mu buzima bwo guhora
ayiramya no kuyihimbaza. Umuntu amaze guhamagarwa n'Imana cyangwa se Yesu amaze guhamagara abigishwa, hari intego nyamukuru. Ubundi yabasigiye ijambo rivuga ngo mugende mu mahanga yose muhindura abantu kuba bigishwa, ariko indani mu guhindura hari yagendererwa ibintu bibiri gusa bikomeye by'imbaraga, arizo nari mvuze ngo byabateye kubohwa no gupfa. Bibiri gusa, ngo ni ugukora ngo bakora byose, ngo bahaye babwira abantu ko Yesu yapfuye akazuka, kandi ngo babwira abantu kwizera, kwihana no kwizera uw'Imana yatumye. Ngo abatambyi bakuru bamaze kumva ibyo Yesu akoze, n'igihe bamwishe, intumwa zikomeza zikora ibintu, ariko ngo batangazwa ngo n'ibintu bibiri byabateye kugira ngo babafate. Baravuze ngo ese ibi bintu muzamubikora muzihe mbaraga? Ni n'icyo abantu baza bibaza. Hari umugabo umwe kubera kunanirwa no kubana n'abandi, yashatse kubidefanda, yashatse kubisobanura, ashaka nko kwiregura ko baza bamubeshera. Aravuga ngo icyo bazamuziza gusa ngo ni kimwe, ngo bazamuziza amavuta menshi agira kandi ntagira n'amake, ni ukunanirwa kubana n'abandi gusa. Noneho rero intambara zose muzamubona zibaho cyane se abaramyi baramya Imana mu kuri no mu mwuka, n'abataramya Imana mu kuri no mu mwuka. Icyambere ni mu mbaraga babikoramo. Simoni w'umukonikoni yaravuze ngo ese nimumbwira amafaranga mutekereza ushobora gutanga kugira ngo mpabwe ku mbaraga mbonye mufite. Ni imbaraga gusa. Se Moses yagiye hari, tumuzamura amaboko Yesu. Ahimbazwe Yesu ibihe byose. Yatangajwe ngo n'imbaraga ziri mu ntumwa, aravuga ngo nimumbwire natanga izihe feza, ni ikihe kiguzi nshobora gutanga kugira ngo naje mpabwe ku mbaraga mufite. Petero aravuga ngo fana ifeza zawe, fana ifeza, impano y'Imana cyangwa se umwuka w'Imana, ntabwo uzuguka. Yaratangajwe gusa n'imbaraga bakoze mu ibintu. Icya kabiri ni mu izina. Abahanga n'abantu bakomeye, uko umuntu umwe muri mwe akoze ikintu gutya kitajanye nuko abantu babitekereza, abagira ubwenge bazi kwitegereza cyane, ntabwo baza bahita bashobora kugufatira ibihano n'umwanzuro wo kukugirira nabi batazi cyabiguteye. Bazabanza kabate uyu muntu ubundi asaza abahe, bakamenya aho ava, bakamenya amateka ye, bakamenya n'impamvu yabikoze, nimba nta wundi muntu wamutumye gukora ibintu kugira ngo akaduruvayo kabe. Na amuru chukua kitanda chako uende, na tabiri chukua kitanda chako uende, leta yaliyokulemea mimi nitabeba, leta mizigo yako Bwana anasema. Haleluya! Ayibazwe Yesu Yesu. Tumusamure cyari Yesu w'i Nazareti. Haleluya! Batekereza impamvu yaguteye gukora ibyo bintu. Baravuze ngo ni muzihe mbaraga zibatera gukora ibi. Bari bakije ikirema ngo cyari kigize igihe ngo gisabiriza ku rusengero, ngo bagihagurukije ngo gitangira gushima Imana, ariko ngo batambye n'abanditsi n'abandi b'abanyantegeke ngo birabababaza. Ariko
ngo bakora inama y'ikubagaho ngo babashira hagati baravuga ngo nimutubwire imbaraga zabateye gukora ibi. Icya kabiri muratubwira izina umuntu wabatumye mubivuge. Usikora abantu benshi bagira ibitaramo nukuri bidafite intego babikora mu yandi mazina. Ariko Petero yavuze ijambo yaravuze ngo ibi byose ngo ni mu izina rya Yesu w'i Nazareti. Apana Yesu ujya mu mitano so wari umuzi. Leta mizigo yako ahantu hamwe mu gihe kitari kirekire cyane hari abantu bagize ikanisa ngo ntibobaho ngo baravuye mu karere ngo ari benshi hano hantu ngo badafite ikanisa kimwe n'abandi. Uko babikoze mu izina rya Yesu ni urugero gusa rumwe ntanze rwose. Hari abantu bakora ibintu bitewe. Paulo yabibwiye Abafilipi aravuga na Timoteyo. Paulo yabibwiye Timoteyo aravuga ngo bene abo badashaka kuramya Imana no guhimbaza ngo bafite icyo bararikiye kandi ngo ntakindi ngo bashaka kwihimbaza gusa kuko tagati yabo ntabwo ari ugushira izina ry'Imana hejuru. Imbaraga mukoreshwa nazo muzamuzikura. Ikintu cyantangaje tubona ukuntu imbaraga ari nziza kandi zikenewe. Abantu barazikeneye kandi bazifuza n'utazifite azashaka ko bavuga ko zifite kandi ntazafite. Icyo ni cyantangaje habe nawe nibishaka gutangaza. Ariko ngo Mose amaze gukura ngo yanga gusubira kwitwa umuhungu umukobwa wa Farawo bitewe n'iki n'ubwenge yanze kwitwa uko atari. Na amuru chukua kitanda chako uende na tabiri chukua kitanda chako uende leta yaliyokulemea mimi nitabeba leta mizigo yako leta na ndoa yako mimi nitaongoza. Sio mimi ninasema Yesu anasema. Sio mimi ninasema Yesu muzamura amaboko Yesu w'i Nazareti. Haleluya. Ahimbazwe Yesu. Muzakore byose kugira ngo izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Paulo yabwiye Abikorinto aravuga ngo nimba murya cyangwa munywa ngo mukorere byose kugira ngo izina ry'Imana rihimbazwe. Ntabwo Petero n'izindi ntumwa bavuze ko ari ibyamamara ari bitangaza. Nta nubwo bavuze ko batanga igitaramo kiruta iby'abandi bataramye. Ngo babikoze mu ntego imwe gusa ngo yo kubahisha izina ry'Imana. Baravuze ngo bagabo bene data abatuye hano bavuye hatandukanye ngo ibi byose bizakozwe gusa mu izina rya Yesu w'i Nazareti tujya mwaraye mubambye niwe wakoze ibi bitangaza n'ibimenyetso. Muzi na Dawudi cya Goliyati yaravuze ngo ibi byose gusa ni mu izina kuko je nawe ndubizi hariko bino byose ubonye bihindutse ni mu izina. Yaravuze ngo ndagutera mu izina ry'Uwiteka Imana ya Isiraheli wasuzuguye. Ni iki Imana iha agaciro
nabo bantu Imana ibona ko bari mu murimo ishaka ko bakora, nabakoreshwa n'imbaraga z'Umwuka Wera, nabakora mu izina rya Yesu w'i Nazareti. Nimwakire ijambo ry'Imana.